Nta bucuti bwawe mwa. Ubuze biriya bintu wavuze wabonaga ufitemo iyihe nyungu, ku buryo ugenda ugafata ibintu byose ugashyira ku murongo, mwana, ukanabyandika mu gitabo, ukagenda sha mwana, uri inshuti mbi pe. Ni ukuri, nushaka kubimenye pe, ndabikubwiye, nushaka uje kundega bazabimenye. Guhanga ukajya kwa ngo njyewe, ubu se wabonaga ntabishobora? Umufuka w'ibigorigori wabonaga wananira, ku buryo n'umufuka w'ibishishi ntabwo gwananira mwana, ku buryo ujya kwa ngo nta mbaraga mfite, kwa ngo batamikiragaze wabikoreye iki? Urishoboye. Ubwo rero wabonye ntashobora seke y'imishishi, ku buryo wavuze ngo ntabona ikiraka kuri la chantier. Nawe urembwa mwa, nawe nta byawe. Ubwo se ko wajya ukaba ngo mutavuga ko ari njye wabivuze, ubundi byatumye ntabimenya? Hi, byarangiye mbimenye nyine, n'ubundi wikozeho. Ubwo twahise dushwana nyine, ntabwo tukiri inshuti. Umuntu nkanjye ngo ntunashobora seke y'ibigorigori? Yawe maze rubanda muze no kwikoraho. Uzi yarazi sinzabimenya. Umuntu ntashobora seke y'imishishi, uzi mu ruhe rwego seke y'Imishishi ninde yananira? Buryo yabonye noneho umufuka w'ibigorigori bihunguye. Yaba barishoboye, ni ukuri buriya nahise numirwa. Ubwo nyine nta kundi, iyo bagutanze nyine nawe ugira gute? Uhita ubyorera. Ubwo reka njye gushaka akandi kazi ahandi. Ntabwo buriya ndetse ariho bari kubaka honyine, njye gushaka akandi kazi. Ni ukuri da, hankozeho kugira umunwa. Buriya dore muri ya minsi nabonye akazi, ndabivuga, nabibwiye uwa mbere, uwa kabiri, uwa gatatu, none uwa kane mwana nawe se agenda ahita abivuga. Ubu ntashobora ibigorigori bigize. Yawe.